mumubano abantu mumubano abantu imumva na dinya utatu ikora kuri isho 12 yumvikana buri kuwa gatandatu guhera saa mbiri kugeza saa tatu z'ijoro z'Kigali mu Rwanda. Radinya utatu yumvikana kuri internet ku murandasi wayo wa radio inyabutatu .org ikanumvikana ku rubuga rw'ihoro ry'inyabutatu RPRK hana yezo ry'uba mu Rwanda afite yakoreshinga mu Rwanda ari rwo inyabutatu.org. Ikiganiro cy'umunsi rero tugiye kubagezaho magezweho nanjye Jackson Munyaragwe mfatanyije n'umuvandimwe Yosefu Mutarambirwa. Mwiriwe bwana Yosefu Mutarambirwa. Mwiriwe neza. Abanyarwanda rero uyu munsi bategereje kumva ikiganiro wabateguriye. Ye ni ikiganiro nabateguriye kandi nawe dufatanyije. Ariko rero uyu munsi nagira ngo tubasomere kuko dukunda kubona inyandiko nyinshi batwoherereza badushima batubwira ko radiyo y'inyabutatu ibavana mu rwego ibageza ku rundi kubagitura rwose, hanyuma amabaruwa menshi batwandikira ntabwo umuntu yagasoma yose. Ariko rero uyu munsi nabatoranyije mwabiri kuko ari na mabaruwa nabonye ashimishije, ubundi hari menshi cyane ashimishije, ahubwo turasaba n'abanyarwanda kutugezaho ibitekerezo byabo rwose, bandikire iyi radiyo yacu, bandikire ihuriro ryacu, batugezeho ibitekerezo byabo, ubwo ngubwo natwe biradufasha kugira ngo tumenye uko ibintu bigenda n'ibitekerezo byabo. Twebwe twenyine tugomba kubagezaho ibyacu, nabo batugezeho ibyabo, birashimishije cyane, mbese nibatwandikire uko tubahoza ku mutima, nabo abo ariko baduhoza ku mutima kandi babitwereke. Ibaruwa ya mbere rero ngiye gusoma ni iy'umuntu witwa Anthony Rukiromurame utuye mu Rwanda, we yatwandikiye agira ati: bavandimwe, mwashyizeho radiyo inyabutatu dukunda cyane, tubashimira inkunga yanyu ku mateka y'igihugu cyacu, kuko kuvugisha ukuri ku mateka udakurura wishyira ariyo ntwaro ya mbere. Ikaramu hamwe n'itangazamakuru uvugisha ukuri nta ubogamiye, nta n'uwukingiye ikibaba, nk'uko mubikora kuri radiyo inyabutatu no kuri site inyabutatu akadomu org, nibyo igihugu cyacu gikeneye. Harakabaho itangazamakuru ryigenga, ntawabona icyo aryeranya naryo. Nabatsindiye rero nifuzaga ko mwagerageza gusesengura amagambo numvise ndi Buruseli mbere gato ko jenoside yakorewe Abatutsi bari mu Rwanda itangira. Iyo jenoside yatangiye ari uko Paul Kagame amaze guhanura indege ya Habyarimana Juvenal yatukiriyemo n'abari kumwe nawe bose, nk'uko yaba BBC yaba Liyetona Aloyizi Ruyenzi cyangwa Jude Brugier, yaba radiyo inyabutatu ikoresha shortwave cyangwa interineti, yaba Jenerali Kayumba Nyamwasa na Theogene Rudasingwa, bose babyemeje banerekana ibimenyetso simusiga bishinja Paul Kagame guhanura iyo ndege yabaye imbarutso ya jenoside. Ayo magambo nifuza ko mwasesengura mukayaganiraho kugira ngo n'abandi banyarwanda bazabyumve, nabo bayasesengure uko babyumva. Naya oya, nta gusaba ko viza ye yongerwa kuko yavugika nabi, agomba guhita ataha mu Rwanda. Nguko uko Paul Kagame wari uyoboye inyeshyamba za FPR yashubije mushiki we kati wari umubagize niba basaba inzego zibishinzwe z'Ububiligi kongera viza ya nyina wabo umwamikazi Gicanda yari acumbikiye icyo gihe. Jewe Rukiromurame Antoni nari Buruseli icyo gihe umwamikazi yari mu Bubiligi kwa kati.
nuko gicanda yari umubyeyi mwiza wakumvwaga n'abanyarwanda b'ingeri zose, ntitwasibaga kujya kuganira nawe, ari nako twamukanguriraga kudasubira mu Rwanda kubera umwuka mubi wari uhari icyo gihe, kuko za grenade zahitanaga abantu batari bake buri munsi, abandi baritwaga hirya no hino mu gihugu nka ba Felicien Gatabazi, Emmanuel Gafyisi n'abandi. Koko rero biza y'umubyeyi gicanda yari irangiye, twamubwiraga ayo magambo mu minsi ya nyuma tumusezeraho, birumvikana rero ko ariho Paul Kagame yavuze ngo kongera viza byavugika nabi. Umwamikazi gicanda yasubiye mu Rwanda nk'uko inyeshyamba Paul Kagame yabyifuzaga. Bidatinze Paul Kagame ahita hanura indege y'umukuru w'igihugu abaciye akagozi ko gutangiza jenoside yahitanye umwamikazi gicanda n'abatutsi bari imbere mu Rwanda, n'ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu, igihugu gicura imiborogo, Paul Kagame asimbuka imirambo y'abatutsi bari imbere abyina intsinzi n'agatsiko ke, yigamba ko nta wundi umureti atabanje kumena amagi. Paul Kagame yashaka kuvuga iki ngo cyavugika nabi? Mubikoreho ubushakashatsi, mubisesengure, maze mugerageze kubidusobanurira. Sinarangiza ibaruwa mbandikiye, ntagize icyo mvuga ku magambo Paul Kagame aherutse kuvugira i Butare asura abanyeshuri bo muri kaminuza, aho yavuze ko nawe afite bene wabo baguye muri jenoside mu mashyamba yegereye kaminuza. Nta gishya yavuze aho kuba hari bene wabo baguye mu mashyamba ari iruhande rwa kaminuza. Gusa nk'uko mwabivuze neza kuri radiyo Nyabutatu, abo ni bene wabo nyine, ariko si nyina umubyara, si abana be, si umugore we, si umuryango w'umugore we, si inkoramutima ze, si bashiki be, kuko yahaniye indege azi ko abo maze kuvuga bari hanze y'u Rwanda, azi ko batari gutikirira muri jenoside ngo bakorerwe ibyamfura mbi basigarane ubumuga ubuzima bwabo bwose, cyangwa ngo bitwe urubozo nk'uko abatutsi bari mu Rwanda yabatanzeho ibitambo kugira ngo yicare mu rugwiro asigare avungurira abarokotse utumanyo tw'ibisigazwa bye, anabacyurira ko FPR yabagize icyo bari cyo, akabishongoraho abasesereza avuga ngo nibafungire akababaro kabo mu kabati kandi bihesha agaciro. Nyamara icyo yabagize nta kindi uretse kuba impfubyi, abatakazi, ibimuga, ibikangi. Abatorewe kuba inkomamakize abafunga akabaritura igihe ashakiye, abagize amahirwe bakamuhunga. Murakoze ukiri umurame anone. Iyo niyo baruwa ya mbere mbasomeye, urumva rero ko ari ibaruwa ikarishye cyane. Ni ibaruwa uyu muntu atubaza ati igihe Paul Kagame yari umunyeshyamba, hanyuma akavugana na mushiki we, uwo mushiki we wari utumbikiye umwamikazi Kanda, noneho uwo mushiki wa Kagame witwaga Kati akabaza Kagame atese kurangira tujye kongera tuyongere dusaba Ababiligi ko umwamikazi aguma aha ngaha igihe kirekire cyangwa se tubigenze gute. Noneho Paul Kagame aravuga ati uramutse ubigenze utyo byavugika nabi. Uyu mugabo rero anone rukira umurama urabaza ati ese kuki ayo magambo Paul Kagame yavuze ngo byavugika nabi ngo natahe mu Rwanda ari byo bisobanuye iki? Njyewe rero uko mbibona icyo bisobanuye ni uko Kagame ntabwo yashakaga ko uriya mwamikazi gicanda aguma mu Bubiligi,
yasa aga kwataha kuko mu mutwe we byende yibwiraga ko niba umwami kazi igitanda agumye mu Bubiligi byazagaragarira Abanyarwanda yuko umwami kazi igitanda yahunze u Rwanda kandi ubundi yatigeze abikora imyaka yose yari amaze mu Rwanda atigeze ahunga. Kagame akavuga ati abantu babonye ko yahunze icyo gihe bishobora kwerekana ko mu Rwanda hameze nabi aho kuko n'Abatutsi bose bagomba guhunga kuko n'umwami kazi yahunze kandi ubundi ataje agahunga. Rero nkabona ko ari iki ngiki we yatekerezaga ariko iyo bisesenguye neza kubera ko umwami kazi yaratashye undi ahita ahanura indege abonye umwami kazi amaze kugera mu Rwanda indege arayihanura kandi twabivuze kenshi cyane ko abajyanama ba Kagame b'inkoramutima bazubereye mu bintu by'ubumaneko baramubwiye bati iriya ndege uramenye ntuzayihanure kuko nuramukuyihanuye Abatutsi bo mu Rwanda bazatikira. Ibyo byose yari abizi bari barabimubwiye ariko we arengaho abwira mushiki we kati atire ku umwami kazi atahe natahe kuko atatashye ntabwo byaba ari byiza. Ubwo rero urumva ko ibyo byose yari ari byari mu mugambi we yari abizi ko indege nubwo babimuhutsa ko bazabikora nubwo hari amasezerano yarusha yari arimo gukorwa Habyarimana amaze gusinya amaze kubyemera neza ko waza Abatutsi n'Abahutu bazasangira ubutegetsi ibintu bikagenda neza amoko akabana neza mu Rwanda. Ibyo rero Kagame we ntabwo yabishakaga, we yashakaga ko amaraso ameneka kugira ngo abone uko yifatira ubutegetsi. Ibyo bintu niko tubizi niko byagenze. Muri uko gushaka rero k'umwami kazi ataha yashakaga ko Abatutsi baguma mu gihugu bahunze bakaguma aho ngaho noneho jenoside ikazaba. Mbese njyewe ndumva ari uko nguko bimeze. Urakoze cyane bwana Paul Kagame nk'uko twanabanye kuva no mu ishyamba guhera muri za 1991 kuza kugeza ejo bundi umuntu yitandukanyije nawe imyaka yashize. Kagame ubundi azwi nk'umuntu wanga umuntu uwo ari we wese, ukunzwe n'abantu, uvugwa ibigwi n'abantu, mbese umuntu w'abantu ni nk'aho ariko umuntu yabyita. Uko mubizi ko umwami kazi Gicanda yari akunzwe n'Abahutu n'Abatutsi, bose bamukunda, bose bamwibonamo, bamwisangamo, ari nayo mpamvu yabaye mu Rwanda kuva umwami Rudahigwa yapfa kugeza ejo bundi ajya igihe yajyaga mu Bubiligi. Noneho bashaka kunyuza viza babaza Kagame akavuga ati byagaragara nabi, byagaragara bite? Mbibutse ko icya mbere generalize yangira afata ahantu nka hane gusa. Ikintu cya mbere kuba yari umuntu ukunzwe uzwi mu mateka uko nzi Perezida Kagame, kuba umwami Gicanda ari mwene wabo kuri Kagame ntacyo bivuze, yari umuntu ukunzwe n'abantu. Iki nicyo nimukurikirana neza gukundwa kwa Jenerali Fred Rwigema n'abantu bose byatumye atamara kabiri, byatumye yicwa urugamba rugitangira kuko yaravuye maboko ya Leta ya Uganda yabaye inyeshyamba. Kandi Perezida Kagame tubibutse yuko igihe Rwigema yicwaga yari muri Amerika, ariko ibyaje kuvugwa na Kagame abazwa n'abanyamakuru ku rupfu rwa Rwigema abantu bose babyumvise bifashe ku munwa ndetse ntibatinye no kumutunga agatoki. Mbese nk'uko byagenze kuri Rwigara Asinaporo abajijwe niba hari icyo yaba yarashubije umuryango wa Asinaporo,
prizagama akabivugubona kwa afite n'igihunga asa nk'umuntu mbese bajombye igikwasi kandi ari umunyamakuru umubajije avuga yuko ngo minisitiri runaka ngo babonanye nawe ariko ajya n'ikibazo cy'uko ngo bavuganye n'amadiyo mpuzamahanga ku kibazo cy'urupfu rw'umubyeyi wabo ibi kibazo kuri Kagame nkaho atangira abagaya agaya umuryango wa Sinapolo aho kugira ngo ahubwo nagaragaze impuhwe n'agahinda kuko yabajuje urupfu rwa Sinapolo ahubwo anabafate mugongo anabagaragaze anababwira amagambo abakomeza ahubwo yabagarije yuko bakoze sakirire go kuba baravuganye na za radio nka RFI n'izindi radio mpuzamahanga ku kibazo nuko abantu bose bari byegera bya Rwigema ndetse bamukundaga batinyukaga no kumuvuga tuvuge nka Leti Kayitare kandi bari n'intwari ku rugamba ubutwari biganye bakanabukura kuri Rwigema kuri urugero rwiza yabahaga igiye abivugana kubera ko bakundwaga n'abantu nk'intare batinya mujya mwumva twitaga n'ubu twita yapfuye ari komanda bataija na narimwe ari nayo yari imukarange ni wayi komandingaga so mu byo yazize harimo uburyo yakundaga ntago yajyaga avuga amagambo icumi atavuze Rwigema Leti Kayitare yabaga yari intwari ku rugamba nk'uko na Rwigema ariko byari bimeze kandi yari umuntu wa hafi ya Rwigema bagiye bapfa bazira gusa ko bakunzwe so umuntu rero nka Gicanda yari undi muntu ntabwo yari umuntu usanzwe ni ukuvuga ngo yari umuntu wahoze ari umwamikazi ubwami butaravaho mu Rwanda so Perezida Kagame ikintu cya mbere navuga ni uko yangaga yuko bamwongeza visa kuri iyo ngingo yo kugira ngo mu Rwanda ataye mu Rwanda ariko Kagame azi ikizakurikiraho n'ikizamubaho ko Perezida Kagame yatangije genocide tuza no kubivugaho nabyo azi neza yuko abatutsi bari mu gihugu mbere bagomba kwicwa bagomba gupfa n'umwamikazi Gicanda arimo urayibona iyo ni analysis ya mbere popularity no kuba public figure kwa kumwamikazi Gicanda byari impamvu Kagame ahubwo yumvaga ari ikibazo kuba atari mu Rwanda igikuba kigiye gucika kugira ngo nawe abe muri bamwe batazaba hari mu gihe azaba ari ku butegetsi azaba afasha akoresheje ingufu ikindi kintu cya kabiri nanone nibutse hari abanyepolitiki bari bakunzwe cyane n'abahanga barumva gatabazi barimo reba nka nk'umusaza Gapyisi reba nka musaza ereba basetse ndashonga ukuntu yabishe abo bose kwa ko bari bakunzwe ariko none mutarambirwa hari Landuardi ndasingwa uyu ni musaza wa mushiki wabo uriya ministri w'ubanyi n'amahanga w'u Rwanda ukuntu nawe yamwishe abasikari babitanze mu hamya b'inkotanyi kuri Radinya butatu ndumva byarumvikanye neza aho bamwishe uko bamwishe nuko byagenze byose n'abari bayo bagaco kamwishe koherejwe na umuryango we now ikindi kintu nanone usigi icyo cya kabiri nuko nkuko mutambirwa rumaze kubivuga kutahaba kumwamikazi byari kurabura byari gutuma yaba na leta baba tutsiba mu gihugu imbere batangira gutekereza ko hari ikintu gishobora gukorwa mu gihugu niba umuntu abanyarwanda bose bari bazi yuko afitanye isano na Kagame atari mu gihugu mu gihe Kagame we umugambi wo kurasa indege ya Perezida Habyarimana waje kuba inkomoko amini intandaro ya genocide yakorewe abatutsi hamwe n'abakuba yari kuba atari mu gihugu nkuko mutamirwa yavuze ntago abatutsi ari bo bonyine bari kugira ayo makenga na leta ari kwibaza ko ari ikirimo kujya mbere kuko
yari baramaze gusinya amasezerano ya Arusha hano ajya abantu bumve neza impamvu genocide itari kuba indege ya Byerimana itaraswa ikintu kigomba kumvikana niba yarateguwe niba itarateguwe ntabwo yari kuba iyo indege ya Perezida Byerimana itaraswa kuko amasezerano ya Arusha yaramaze gusinywa agaragaza igabana ry'ubutegetsi ivanga ry'ingabo z'inkotanyi igihe nari ndimo mu ngabo za Habyarimana gushyiraho leta y'umwe bw'igihugu uko byari bimaze gutegurwa neza iyo biba interahamwe ntaho zari guca ingabo zahoze mu nkotanyi zikavanga niza ex-FAR mu gihugu hose ngo zijye kwica Abatutsi bari mu gihugu imbere nubwo ngo umugambi wo kwica Abatutsi wari wamaze guhagarikwa n'amasezerano Habyarimana ubwe yaramaze gushyiraho umukono Arusha igisigaye ari ugushyira mu bikorwa ayo masezerano amahoro agataha so ijana ku ijana Perezida ijana ku ijana Paul Kagame arashe indege ya Habyarimana ibi twabivuze na kenshi ntabwo yirashe kubera impanuka twibukije abantu ko iriya ndege yarashwe n'abasirikare babiri twavuze amazina yabo na n'ubu twavuze ko twavuze aho baba yewe umunyarwanda aho yabari hose mu Rwanda ashobora kujya ku Kimihurura i Kigali ahari Kanjepe akabaza umusirikare witwa majoro Kigali yo tunuri majoro Frank Nziza niwe warashe misiri ya mbere indege ya Perezida Habyarimana misiri y'ubwo bwa Sam 7 umusirikare witwa Koporo Hakizimana Eric niwe warashe misiri ya kabiri ubu ni kapiteni aba ku Kanjepe rwose no muri ntuza no muri support company kompanyi ishinzwe kurasa imbunda zikomeye mu basirikare barinda Perezida Kagame. Icyo dushaka kuvuga hano ni uko abanyarwanda bagomba kumenya ko Perezida Paul Kagame yatangije genocide ku mugaragaro ikigamije ko kujya amasezerano arushaho kuvanga ubutegetsi n'abahutu bari mu gihugu imbere we yumva ko uburyo bwo kwiganzura abahutu ari ugufata ubutegetsi bwose ijana ku ijana azi neza ko abatutsi bari mu gihugu imbere bagombaga kwicwa aremera arasinege Habyarimana kuko kuri we ubutegetsi yashakaga bwamurutiraga amaraso ya miliyoni z'abatishwe bicwa n'inkotanyi bicwa n'interahamwe. So icyo nshaka kuvuga no dusubira inyuma kuri umuvandimwe ikibazo yabaye rero mutarambirwa nuko gutaha kwa Gicanda mu Rwanda byabaye hasigaye ibyumweru bikena ndibaza ko nta n'ukwezi kwari kurimo niba nibuka neza kugira ngo indege ya Perezida Habyarimana iraswe. Iyo ataza gutaha rero byari gutangira gutera amakenga bamwe mu bayobozi b'igihugu bavuga batese ko amasezerano arusha yasinywe tukaba tugiye kuvanga gukora guverinoma na FPR irimo ingabo zikavanga kuki umwamikazi Gicanda yaheze mu Bubiligi kuki ataza urabibona. So bakaba baragomba kugira ikibazo cyo kwibaza yuko hari ikintu cyaba kirimo gutegurwa na Perezida Kagame. So byabaye buri bo kujijisha leta kugira ngo itamenya ko hari ikirimo kuba kuko itari kwemera ko hari ikintu kibi cyaba kigiye kugwirira igihugu gikorwa na Paul Kagame kigiye wari uyoboye ingabo z'inkotanyi ari na Vice Perezida wa FPR ari na ufata ibyemezo mu gihe umwamikazi yabaga ari mu gihugu nta na kimwe bagombaga gukekeranya no kwibazaho cyane. Igihe nicyo nanone ni byiza nano kongera kwibutsa Abanyarwanda yuko ubwo yavugaga ngo umwamikazi Gicanda natahe niyo kuguma mu Bubiligi ahubwo ko uyu nguyu nanone Rutsiro Umurage yatwibukije ko ahubwo Kagame we yahungishije inkoramutima ze abo mu muryango we bakomeye abana be bashyikiwe umugore we n'abari bose twavuze we yarabahungishije ahubwo ariko abwira umwami kabwira kapi mushyikiwe ati bwira ko uko ushoboye ahubwo umwamikazi atahe
uwo yararimo guhungisha bariya twavuze umuryango w'umugore we ngoramutima ze bashyikibe abana be nyina umubyara aho ngaho yarabahungishije. None se mutarambi ntabwo ureba ko rya sesengura ryanjye riganisha no kuri ibyo waba urimo kuvuga, kuko abavandimwe ba Jeannette Kagame Kagame yahungishije, ndavuga umugore wa Paul Kagame, nta n'umwe wari ubazi, bari bazwi n'abantu bake, ntago bari bazwi nk'abantu bafite n'icyo bari cyo mu gihugu, urabyumva? So nta nuvuga ngo bo kuri Kagame ahubwo yari no gutega urutugu, ariko bagakora iki? Akabahungisha. Ariko ku muntu nka Gicanda, ku muntu nka Gapyisi, ku muntu nka Landwaridi musaza wa mushiki wabo uriya minisitiri w'ububanyi n'amahanga, mu by'ukuri iyo bajya mu gihugu binyuze amasezerano ya Arusha, Kagame yajya kugaragara nk'umuntu wajya no hasi y'ibirenge byabo, kuko ntawe yari ahuriye nabo, urabibona? So we yumvaga uburyo kwivugana abantu bakunzwe kandi b'abahanga bakunzwe n'abaturage aribwo buryo kugira ngo we azadominatinge, niko akora. Niyo mpamvu ava hano akajya muri Afurika y'Epfo agafata nka Colonel Patrick Karegeya akamwica akamuniga, kuko Colonel Patrick Karegeya usibye ko yari anazwi cyane bitewe n'imyanya yagiye ayobora mu gihugu, ariko yari n'umugabo w'umuhanga. Niyo mpamvu amanuka muri Afurika y'Epfo akajya kurasa nk'umuntu wahoze ari shefu d'etat-major w'ingabo, akana ambasade y'u Rwanda mu Buhinde, General Kayumba Nyamwasa, kuko ni ubahaye na mikoro ukabicaza hano hamwe, ibyo byose wamenya biroroshye kugira ngo umenye kubera iki Kagame yica abantu bakunzwe, amina abantu b'abahanga mu bundi buryo, urabibona? So niyo mpamvu mvuga nti rero kuri Gicanda rero byo ni ibindi, kuko ndumva uwo muvandimwe yabivuze neza, kandi birazwi no mateka yuko ari umuntu wari ukunzwe cyane cyane cyane. Je nuva icyo nshobora kuba narivugaho mutarambi wa munyoko karundi umunyarwanda umenyekana abanyarwanda bakamushima bakamukunda rwose kubera umutima wa kimuntu, kubera ubukungu bwe, kubera amashuri ye. Mbese Kagame agira ishyari ku buryo adashaka ko hari n'umunyarwanda wundi uvugwa ku isi uretse mu Rwanda ho ntawakwirwa bivuga. Waba umucuruzi, waba umusirikare, waba umunyamashuri, waba umuhanzi nka kuriya kwa Bakizito, waba umunyarwanda, mbese abandi banyarwanda bamureba bakumva baramukunze nka kuriya k'umwami Gicanda, umwami Kati Gicanda. Ya wenda tuvuga koko ari byo birababaje cyane, ahubwo bitera agahinda kubera umujya imbere arashaka ko ari we wenyine usigara ahagaze mu banyarwanda bose bariho ku isi. Nawe yumva abanyarwanda bandi bagushyize mu majwi bavuga ko hari icyo wigezeho kuri gitangaza Kagame ntabwo azareka ukiryera, ntazarekurama. Mutarambi ukindi uvuze ibintu neza cyane. Kagame rero agira ishyari, ubundi agira ishyari ku buryo yirirwa arebuzwa n'icyo umuturage yahinze niba cyamukiza, ku buryo akora ku buryo n'umuturage ahora agomba guhora adafite n'ububasha bwo kwigurira kamba mbiri. Ibi icyo nshaka kuvuga genda muzi, kuko turavuga ishyari kwa nini tuza kumuvuga genda muzi nk'umuntu nabanye nawe imyaka cumi n'ingahe, urabyumva? So icyo nshaka kuvuga hano nuko mu gihugu cyacu iyo wigurije amafaranga muri banki ugomba kuba uzi ko icyo washinganishije banki igomba kuzagitwara, urabyumva? Ibi ngibi ntabwo byikora, ntabwo ari ukubera banka zifata nabi ku bakiriya bazo, ntabwo ari ukubera abiguza amafaranga batazi kuyajera, urabibona? Ariko akora ku buryo
akenesha buri muntu wese witwa ko yifite nuwenda kwigira nufite igitekerezo cy'uko yatera imbere. Urabyumva? Hano ndabitangamo urugero. Abantu benshi mu Rwanda barahombye kubera gufata inguzanyo muri bank, bakazishora mu bintu, urumva bakazishora mu bintu, bamaze gukora projet nzabona ko bifite inyungu bigomba kunguka. No leta iyo ikikora no kumenya n'abantu bangaye bahawe inguzanyo mu banka igihugu ko ibyo bikontrola na Bank Centrale wundi. Bakamenya ngo kanagwijwe amafaranga uyu munsi bangana gutya. Naba naba mazina yabo. Ibuka ko leta ifite iki? Ifite data y'abaturage naho batuye nuko bitwa naho bakorera. Noneho hakabaho gutanga imisoro, ikabafatira ku misoro, ikabasoresha ibishoboka n'ibiri mu mategeko n'ibitari mu mategeko, nibyo iyo ubwayo yihangiye kugira ngo inyungu bakabaye babona bakuraho amafaranga yo gusubizayo ibananire. Urabibona? Ubundi ikabafatira kucyo bita interest rate. Kuko urabizi ko leta niyigena, ubundi leta niyo itanga igiciro cy'inyungu ku nguzanyo mu gihugu cyose kugira ngo babashe kugera icyo bita saturation y'amafaranga mu baturage. So ugasanga banki y'igihugu ishyizeho inyungu kuri aya mabanki yose yo mu gihugu atanga inguzanyo ku baturage inyungu runaka. Iyo nyungu bakabazi ko mu buryo bwose mu mwaka niyo umuntu yaba acuruza zahabu byamugora kugira ngo asubize ayo mafaranga. Urabibona? Noneho bagashyiraho ikintu kimeze nka kampeni yo kugira ngo bashishikarize abantu bose bifite gufata inguzanyo, bazi ko nibafata inguzanyo bazatanga imitungo yabo nka sekirite. Bamara guhabwa ya nguzanyo bagakora ku buryo ya nguzanyo batabasha kuyishyura ibintu byabo bigaterwa cyamunara. Byatezwa cyamunara bakareba abantu bari muri FPR akaro bajya kugura bya bintu kugira ngo abantu ku giti cyabo bagwe hasi FPR ihazamukire. Kuko abantu iyo babiguze bijya mu mitungo ya RPF ya FPR. Urabyumva? So ubwo turavuga abantu bari middle class, ariko niba hari abaturage rwimbi y'abahinzi baborozi abo leta ivuga iti uyu munsi mu Mutara ahanahanaha kubera yuko abantu runaka bafite inka runaka zirana hanaha wenda kuri Muhazi cyangwa se n'ahandi, ariko bakaba ari abantu bikomerezwa muri leta kugira ngo amata yabo adata agaciro kuko wenda ari igihe cy'imvura. Urumva inka zikamwa amata ari menshi ku buryo isoko agaciro cyayo ku isoko kigabanuka, bagatangira guhanga ibintu bya karantini kugira ngo wa mworozi na ya nka ye ayigurishe kugira ngo n'amafaranga asubize umwana we ku ishuri, kuko amata atakibasha kuyagurisha kuko bashyizeho karantini. Bavuga bati mu gice runaka twamenye ko hinjiye uburenge, indwara y'uburenge ni urugero, bagahita bashyiraho icyo bita karantini. Aborozi amata yabo ntagurishwe ya banajye n'abaya nyuza mihanda kugira ngo bageze ku isoko runaka litikafatika yamena kugira ngo amafaranga y'ibikomerezwa muri leta cyane cyane inkoramutima za FP agire isoko. Urayibona? Ariyo mpamvu reba aborozi benshi mu Rwanda baba baje muri 94 benshi bisubiriye mu bihugu bituranye n'u Rwanda baturutsemo, kuko babonye ko mu Rwanda nuvuga ngo bahora bakorerwaho inkinamico zo kubakenesha kugira ngo Perezida Kagame na FPR biterere imbere. Urayibona? Now ubwo tuvuye ku bahinzi ku borozi tugiye ku bahinzi, nabo nuko aho usanga iyo FPR yabonye isoko ry'ibintu bishobora gucuruzwa nk'indabo n'iki hanze y'igihugu, biba ngombwa ko bempoza abaturage ko bagomba guhinga ngo nta guhinga ibijumba n'imyumbati no guhinga ibigori gusa n'urugero, kuko babonye abashobora kuexportinga iyo product bayiguze ku baturage. Ariko ko badafite ubutaka bakaba bagomba gukoresha ubutaka bw'abaturage, buri muturage ku giti cye, bikaba itegeko yuko umuturage agomba guhinga ibintu runaka kugira ngo babone uwo bazabiguraho ku giciro bishakiye
kwijeje bahita bashiraho association zabo z'abantu bahinga ibigori z'abantu bahinga ibirayi z'abantu bahinga ibintu binibi izo association akaba arizo zonyine zifite uburenganzira bwo kubigura ku baturage urabibona bityo umuturage akaba agomba kubagurisha ku giciro bo bashatse kuko nta handi babigurisha urabyumva so ugasanga wa muhinzi w'ibigori leta yamwe impozinze ko agomba guhinga nyamara ibyo bigori bikajya no ku butaka bitavamo ibigori yagurisha ngo azamare na kabiri ngo abashogura ibindi atahinze bidashoboka ugasanga arakenye abuze epfo na ruguru abana be bananuye kwiga ananuye gutanga mituweli kandi mituweli ubwayo kutayitanga risakirirego urayibona so at the end of the day ugasanga kubera imiterere na kamere y'umuyobozi w'umunyeshyari ugira ishyari umuturage urwaye imvunja umuturage rwimbi umuturage w'umuhinzi umuturage w'umworozi umucuruzi urumva kubera kamere y'umuyobozi w'umunyeshyari bigatuma igihugu cyose cyatakariza imibereho yacyo n'ubuzima kuko imibereho n'ubuzima bw'abanyagihugu ubundi bishingiye ku bukungu bishingiye ku mahoro kandi amahoro buri gihe mu byukuri amahoro ahera mu nda y'umuturage iyo ubukungu bw'igihugu bwifashe neza umuturage ashobora kurya umuturage ashobora kuryama ahantu heza umuturage ashobora kwivuza umwana we ashobora kwiga ashobora kugura imyambaro ashobora mbese ibintu biri basic needs mu buzima bw'ikiremwa muntu urabibona so nuvuga ngo kubereshya rya Kagame ntabwo arigirira nanone abaturage gusa n'abasirikare nuko urabyumva Perezida Kagame ndibuka muri 1996 tutaratangira nuvuga ngo inkotanyi cyangwa se Perezida Kagame tuki muri RP tarabana RDF ngo abantu bambuke bajye muri Congo muri ya ntambara ya Congo iriya yo UN yakozemo mapping report igasanga n'ibyakorewe muri Congo bishobora kwitwa genocide yakorewe abahutu bigenzuwe na n'urukiko rufitiye ububasha Perezida Kagame yigeze kujya ku Kibuye ndibuka twari kumwe afashe mikoro yicaye ku ntebe yagiye gusura abasirikare arabwa ati nyinyi askari mzuri anapewa dry ration na askari mubaya anapewa dry ration lakini promotion sio dry ration urabyumva yabivuga mu Giswahili ashaka kuvuga ngo umusikare mwiza ushobora kumuha dry ration bya byo kurya byo mu mikebe urumva n'umusirikare mubi ushobora kumuha dry ration bya byo kurya byo mu mikebe kuko umusikare agomba kurya kuko yayimeze kose urabyumva atariko gutanga amakuzo mu gisirikare ntibibonwa na buri musikare wese kuko si dry ration nko kuvuga ngo si byo kurya urabyumva ariko mu mateka ya Perezida Kagame ikintu cyitwa kuzamura mu ntera abasirikare urebe ko naho asubirayo akubera kamere y'ishyari akumva batagomba kuzamuka mu ntera urumva akajya azamura mu ntera abantu azi yuko agomba kubagaragariza yuko ari ukubera impuhwe ze atari ukubera yuko babifitiye uburenganzira n'ububasha icyo twita merit ni ukuvuga ngo ni nk'uko wafata nk'urugero mutarambi nk'uko umuntu yazamura mu ntera abantu mu isosiyete tuvuge ni isosiyete wenda ni uruganda rukora wenda amamodoka n'urugero kamvuga wenda ikintu cyo kindi nk'uruganda kwa modoka noneho umuntu ugomba kuba ashinzwe muri urwo ruganda tuvuge kujera abantu wenda bashinzwe gushyira amapine ku mamodoka yarangiye ariho bafunga amapine n'urugero ubundi agomba kuba yarize ibintu byo kujera abantu yarize ibintu bijyanye n'icungamutungo cyangwa se ni human resource cyangwa se yarize management mu rundi rugero mu rundi rwego urabibona cyangwa se ibintu bya leadership
ariko none wajya kuzamura mu ntera ugafata umuntu ukubura ukubura utazi niyo byerekeza yewe utaranize no n'uburyo bayobora abantu muri urwego ukamuha ya post ikeneye umuntu wize n'urugero urabyumva wize ibyo bintu kandi ubisobanukiwe bivuze ko uriya muntu wakuburaga agomba guhora kubona nka kamana ke kuko azi yuko ibyo wamuhaye ntago biri mu bubasha bwe nta nubwo biri mu bushobozi bwe ariko we kubibona mbese ni nko kubona ikira mbese ni igitangaza agomba guhora kuramya niyo mpamvu uyu munsi abasirikare benshi babahanga aho twita ko ari abahanga mu gisike cya RDF cyangwa RPA cya mbere iyo baticwaga iyo batirukanwaga mu gisirikare badindizwa ku mapeti yo hasi urumva noneho at the end of the day ugasanga abasirikare mu byukuri bo Kagame avuga ikintu ngo mugende murare mucuramye ntagire uvuga uti kubera iki turi bahe ducuramye ntagire ushobora kumva ko iryo ari ifuti ridashoboka ahubwo icyo avuze undi akakimira bunguri urabyumva so icyo dushaka kuvuga nuko muri kamere ye yifitiye nk'umuyobozi uta character muri characterize mu kintu cyitwa ishyari cyangwa se jealousy igira nkawe n'abasirikare kubazamura mu ntera biramuvuna biramugora kuko abayumva yuko barube ikindi kintu kirenze icyo we ashaka ko baba urabyumva now how president Kagame nabwira yuko ari umunyeshyari gusa mutarambi nabumva adinya butatu president Kagame kina kivuze no ushinda gisubiramo aricyo kimwe mu mpamvu zituma nanone yica abantu bose abona ko ari abahanga abantu bose abona yuko bashobora gukonvenka abaturage bakabereka bakabigisha gutandukanya ururo n'icyatsi nk'uko tubikora turi mu buhungiro urabibona agira ikintu cyitwa nimba nakita nka inferiority complex nimba nakita sinzi uko nakita ariko ni ukuvuga ngo afite ikibazo cyo kutiyizera we muri we urumva ntabwo yizera yuko ushobora kumuhangara imbere y'abaturage ukavuga ibibi bye ngo we ave yasobanura abaturage ko ari byiza urabyumva abagaragarize yuko nk'uko demokarasi imera urabizi ko muri demokarasi mutarambirwa ugomba kwemera yuko ibyo uvuga hari abo bishimisha n'abo bidashimisha kandi abo bidashimisha bakaba bafite uburenganzira bwo kuvuga ibitagushimisha ariko bemera ko hari abaturage bishimisha ni ukuvuga ngo we ntabwo yemera icyo kintu cya tolerance cyo kumva yuko amashyaka atavuga rumwe na FPR ashobora kuva yakavuga ibyo atekereza atabanje kujya muri forum yo ayakandiramo akabwira ngo mugomba kuvuga ibiri mutabivuga ndabica nkinda urabibona ugasanga igihugu cyitwa ko gifite amashyaka arenze rimwe ariko ari dormant ni ukuvuga ngo agona amashyaka agona yitwa ko ariko ariho mu gihugu urayibona so niyo mpamvu icyo kibazo ni ikibazo gikomeye cyane uzareba nko mu bindi bihugu amashyaka akavuga ati no ishyaka ari ku butegetsi na perezida bakoze ibi n'ibi sibyo ishyaka ariko wese nawe rikavuga ati no mwe mutuvuga ibi murabeshya kubera impamvu iyi n'iyi urayibona ariko ndagira ngo ubwire mutarabibwa na mvuga dinya utatu ko perezida Kagame afite indwara yo kumenya ko we ubwe adafite ububasha bw'imitekerereze bwatuma ahangana n'abandi mu bitekerezo ariyo mpamvu uhirahiriye ngo aravuga ukuri nk'uko tuvuga amuhigisha ubuhindu nk'uko aduhiga amanywa n'ijoro urabyumva kugira ngo atwice ariko ibyo tuvuga tubivugisha umuntu aturukuye mu bwonko bwacu byinshi twarabihagazeho bivuze ko n'ibyo tuvuga atari byo yewe urabizi ko muho ry'inyabutatu RPRK rihana igeragezwa ry'ibanga ugena gutegeko nshinga mu Rwanda twemera demokarasi twemera freedom of speech twemera ko umuntu ashobora kuvuga ibyo ashatse
niyo yaba tuvuga ibyo ibintu bitari ibyo nuvuga ngo nubwo yaba tuvuga ibintu nuvuga ngo atuvuguruza ibyo tuvuze agaragaza ibyo we yibaza ko ari ibyo ntabwo tumwimikaze kuri radinya butatu bwana mutambirwa ibyo urabizi uyu muco wa demokrasi ndibaza ko ari uri umwe mu bantu bakomeza ba kwishimangira muri radinya butatu RPRK so ni mu rwego mvuga nti impamvu Perezida Kagame adashobora kuvayo ngo avuge ngo bari ibyo bavuga si byo ahubwo ibiri byo nibi nuko nta ububasha bwo kubivuga afite nta nuvuga ngo nta bitekerezo afite bishobora guhangana n'ibindi bitekerezo ku buryo n'abandi bakabaye bafite n'ibyo bitekerezo yarabahondahonze na ya nyondo ye igitugu ku buryo bose babaye bikanje abantu bitwa na profeseri bitwa na ba dokiteri bize bajya no kumajya bakavuga ibintu kaberwa niba barize na primary level ari abantu wumva ko ari ba professor wumva ko ari ba doctors ariko bakiri mu kwaha kwe yarabayobeje so nuvuga ngo afite ikibazo cy'ububasha bw'imitekerereze ni imwe mu bituma akomeje kwica abantu bafite ibitekerezo bashobora guha abaturage niyo mpamvu yirwa aduhiga hasi no hejuru ngo arebe ko yatunyuruza ko yatwica ko yaturoga ko yaturasa ariko igihugu ni igihugu bigezaho atagishobora kuba yakwica miliyoni z'abanyarwanda zinga ko bose bamaze kumenya ukuri no kugira imitekerezo itandukanye njye nicyo nshobora kuvuga bwana Mutarambe biragaragara ko ibibazo afite byabaye noneho ibibazo by'u Rwanda kubera ko aka ko hari undi muntu uhagarara yemye ushobora kugira icyo yigezaho ndetse arashaka kuba ari we wenyine uri aho ngaho ahagaze akora icyo ashatse ntareke hari undi munyarwanda wundi wishyira ngo yizane njyere ni ibibazo bikomeye cyane nizeye ko urukira umurame antoni yumvise ko umutegetsi w'u Rwanda ari umuntu uteye ubwoba ntashaka kugirana imishyikirano n'abantu arashaka gutinyikiza igihugu arashaka kuruta abanyarwanda bose uwitwa ngo azamuye agatwe amukwite amwice amuroge amugire mbese amurigise ku buryo nyine aba ari usigara wenyine mu gihugu ni ukunguka ibintu biteye ariko se hari ikindi kibazo nanone wundi yatwandikiye witwa Vedaste Rwamubara utuye mu Rwanda yatwandikiye agira ati nanjye ndi mu bantu bakurikirana radinya butatu mboneyeho umwanya wo kubashimira mukomerezaho niriwe mvuga menshi nagira ngo muzangereze ubutumwa bwanjye ku mubyeyi Mukeshimana Mukashema Esperance mama wa Richard Sheza nemeranywa n'uyu mubyeyi rwose ko Paul Kagame atari we mucunguzi w'abatutsi bari imbere mu Rwanda ahubwo yaratumarishije umucikacumu utabyumva nk'uko mbyumva nuko yahamutse jenoside ikaba yaramusize ari icyo ntazi icyakora hari bamwe muri twe barengeje kubaha inkomamashyi bamwe barabunguri za nyigisho za Paul Kagame wuririye ku mirambo y'abacu agatinyuka akadushinyagurira ngo abapfuye barapfuye ahasigaye niturebe imbere umukomere amashyi nabonye yari ifotoje ari mu nka ze ahubwo zimwe azigabira Perezida Museveni ntamenye ko twe abarokotse tuba dushinga imbere iyo twibutse ukuntu yatsindiye interahamwe akazishumuriza amaze guhanura indege ya Habyarimana akica abayirimo bose interahamwe zishe ababyeyi bacu urw'agashinyaguro zibicisha amabuye bari mu nka zabo nazo zitagiraga uko zisa ikindi kidushengura umutima niyo n'umugore we biha gushyira indabyo ku nzibutso za jenoside kandi ari we wakomye imbarutso ya jenoside abizi kandi abishaka abana benshi bakayitikiriramo none asigaye yirirwa arata abana be nk'uriya mukobwa we Ange
anzi akwiye kumenya ko abakobwa benshi bamurusha uburanga baguye muri jenoside cyangwa bakorewe ibyamfura mbi muri jenoside ise Paul Kagame afitemo uruhare rukomeye kugira ngo aze Kagame yumve neza ibyo mubwira azitegereze polisiya Mbabazi Karegeya umukobwa wa Colonel Patrick Karegeya Paul Kagame aherutse kunigisha imigozi muri Afurika y'Epfo azitegereze abakobwa ba Rwigara Asinapol Paul Kagame aherutse kugira imfubyi azitegereze abana ba General Fred Rwigema n'abandi bana benshi ntarundi amazina ngo nyarangize Paul Kagame yagize imfubyi anze Kagame nakishe make agendeshe akariro gake amenye ko iyo tumubona yiyerekana we n'abasaza be dushiririyo kandi ko ikidutera kwandika ibi nta kindi uretse umuvumo ukomeje gukurikirana ise Paul Kagame kubera amaraso y'abacu amwigiye mu ntoki akayisasira ndetse akayiyorosa bwacya akayafatamo petit dejeuner we n'umuryango we nk'uko madamu Karegeya yabivuze igihe Paul Kagame yari amaze kumupfakaza akanagiha abana be imfubyi murakoze uzankubara Vedacity Vedacity rero nawe urabona ni umuntu w'umucikacumu akaba hari ibintu byinshi cyane atishimiye kuri Kagame cyane cyane buriya bwirasi bwe bwo kujya gushyira indabyo ku nzibutso kandi ari we wateye wabaye imbarutso yo gutangiza jenoside mu gihe yamanura biriya ndege Habyarimana abayirimo bose bakayishyiriramo amaraso yuzuye bazize ibitekerezo bibi bya se wa Ange ubwo rero sinzi icyo muvandimwe Jackson wowe wabivugaho ya wenda kuko iminota turangiranye dusigaje iminota ibiri gusa nagira ngo mane shimire umuvandimwe Vedaste ariko nibutse n'abanyarwanda yuko ibi biri muri bimwe bituma Perezida Kagame na FPL bakomeje guhatira abaturage bamaze kugira ibikangi mu gihugu hose bandika inyandiko bazishyira ngo inteko ishinga amategeko ngo bavuga yuko bakeneye ko itegeko ishinga ingingo iteye ishinga na imwihinduka kugira ngo Perezida Kagame akomeze yamamaze ubuziraherezo azagwe ku ngoma cyangwa azayisazireho mu ijambo rimwe gusa dore ni abanyarwanda yuko nta na rimwe Perezida Kagame ashobora kuva ku butegetsi bw'u Rwanda ku mwanya wa Perezida kuko ategerejwe n'inkiko ategerejwe kubazwa uruhare rwe muri jenoside yakorewe abatutsi yanuraga indege ya Perezida Habyarimana cyangwa abanyarwanda bakimenye ntashobora kwemera kuva ku butegetsi kubera iyo mpamvu ategereje kubazwa uruhare rwe mu bwicanyi indengakamere yakoreye abahutu bari mu Rwanda imbere muri 1994 bazira gusa uko bavutse bwakozwe mu gihugu cyose n'ingabo yarayoboye ku mabwiriza ye ibyo rero ntashobora kubirenga ngo ave ku butegetsi akeneye ategereje kubazwa uruhare rwe mu kohereza ingabo z'inkotanyi mu nterahamwe gufatanya nazo n'interahamwe kwica abatutsi bari imbere mu gihugu yaje yitwaza benshi ko agiye kubarokora iyo mpamvu nishobora gutuma yemera kuva ku butegetsi ikindi ategereje kubazwa uruhare rwe mu bwicanyi bwakorewe abahutu ikibeho icyo ubutabera rero ntagashobora kwemera kubujya imbere kuri icyo kibazo azi ko cyabaye ku mabwiriza ye ategereje kubazwa ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu muri Congo bazira gusa ko ari abahutu bakicwaga mu buryo rusange ubwicanyi oniyaje igatangaza yuko bushobora kwitwa jenoside yakorewe abahutu byemejwe n'inkiko zifitiye ububasha gero Perezida Kagame ntashobora kubirengaho ngo arekure ubutegetsi cyo nk'icyanyarwanda bakimenye ategereje kubazwa impfu yagiye agira mu ruhare nk'urwa Asiyeri Kabera nk'urwa Fred Rwigema nk'urwa Leti Kayitare n'izindi mpfu tutavuze zabaye mu ishyamba nk'urupfu rwa Theoneste Lizinde rwa urupfu rwa ba ntuza ba Patrick Karegeya urupfu rwa Basetse Ndashonga
imfuza bakiza izo mfuzo sajya agira mu ruhare n'izi ntabasha kundwa muri akanya kuri mwana dufite nizo zituma akubitira abaturage kwandika ku ngufu kugira ngo bemeze isi yuko atari ubishaka ari abaturage byanyirarureshwa muyibuke abanyarwanda yuko icyo Perezida Kagame adashaka ari ugushyikirizwa ubutabera kubera ibyandenga kamere yakoreye u Rwanda n'abanyarwanda n'abanyamahanga bwana Yosef Mutambirwa ushobora gusoza ikiganiro cy'uyu munsi yego biragaragara ko Paul Kagame afitanye ibibazo na BBC kuko adashaka gusubiza ibyo bavuga ko yamanuye indege ya Habyarimana biragaragara ko afitanye ibibazo n'abanyarwanda muri rusange kubera ko ubundi yagombye kuba ari mu nkiko arimo kuburana na ziriya mfu zose wavuze aregwa ariko barashaka gukomeza kurangaza abantu ngo nibandike amabaruwa ngo nibagire gute kugira ngo ibyo bibazo byose byibagirane twebwe rero turabona ko hari abanyarwanda benshi baguye muri ziriya mfu muri ya genocide bazira ubusa ari inzira karengane abo ngabo rero ubu ngubu twatangiye ibikorwa byo kureba ukuntu bazashyirwa mu rwego rw'abatagatifu kuko mu bantu n'inzirakarengane mbese aho hose bapfuye n'inzirakarengane ni abantu batari bafite aho bahuriye na biriya bintu bya genocide aho bari abo bantu rero niyo mpamvu turimo dukora uko tubishoboye kugira ngo twumvishe abanyarwanda ko tugomba gufatanya bari abantu bakandikwa mu rwego rw'abatagatifu kuko n'abantu ingiro izo ni ingiro nkeya mbashije kubona nk'umuntu w'umututsi FPR yadukabwira iti wowe kandi hamwe n'abahutu ntabwo dushaka kukwica wowe vamo dore igendere wakanga akavuga ati jyewe abantu ni abavandimwe ni inshuti twarashakanye sinshobora kubareka hanyuma bakamutsinda aho ngaho umuhutu interahamwe zaje zikavuga ziti wowe va muri abatutsi ntabwo wowe ntacyo tugushakaho bakavuga ati abantu ni abavandimwe ni inshuti twarashakanye ntabwo ushobora kubareka abo bantu bose urumva ko ni abantu bafite umutima wa kimuntu abo bose baguye muri buriya bwicanyi muri ya genocide ari inzirakarengane ni byiza ko bose twakora uko dushoboye twashyira hamwe tukareba ukuntu bakwandika mu gitabo cy'abatagatifu tuzi ko bizafata igihe kirekire ariko twese dushyize hamwe tugatangira tukabikora tugatangira tukabwira ababishinzwe kugira ngo ibyo bintu birashoboka ahandi byarashobotse nk'ubu papa aravuga ko bariya abantu bo muri Arumeni bapfuye ko ari abatagatifu ko bakorewe genocide ko ari abatagatifu natwe rero hari ukuntu dushobora kubwira abo bategetsi bo mu madini hirya hino tukababwira duti natwe hano dufite inzirakarengane amaraso y'inzirakarengane zirimo gutabaza zivuga ziti nimutwibagirwe ntabwo Kagame azagenda bakurikiza ibinyoma ababeshya ngo dore ngo bishwe n'interahamwe ngo bishwe n'abagosora ngo bishwe n'abahutu b'intagondwa ngo we nta ruhare abifitemo ngo akomeze abeshye gutyo twebwe tuzi ukuri uko kumeze abo bantu n'inzirakarengane niyo mpamvu rero bagomba guhora bibukwa cyane cyane nk'abatagatifu uwo yari bwana Yosef Mutarambirwa umuyobozi w'ihoro ry'inyabutatu RPRK riharanira igeragezwa ry'ubwami bugena gutegeka ishinga mu Rwanda mwakoze rero abanyarwanda ko mwahisemo kumva ry'inyabutatu uyu munsi turamenyesha yuko za turi kumwe namwe kuwa gatandatu icyumweru gitaha guhera saa mbiri z'ijoro kugera saa tatu mugire umugoroba mwiza. Thank you.